twasezeranyije uno mukino kandi mujya kuza wari sezeranyije abafana ba Rayon Sports ko muzabatsinda mukiyunga nabo byagenze mu urabizi mu futuro na byose birashoboka mu futuro twa dufite icyizere cyo gutsinda ariko tukajya futuro urabizi abo gutsindwa kunganya no gutsinda urumva amahirwe tuba tuyabuze ariko twebwe ubundi tuba dufite icyizere cyo gutsinda ntabwo byakunze ariko twababaye ariko igihe kizagera dutsinde kandi ni shampiyona muri make nta kibazo kiri muri Rayon ikibazo kimeze gute wenda cyatuma mutarimo gutsinda muri iyi minsi mwitwara neza oya nta kibazo gihari nta kibazo ni uko ubundi resulta zo mu kibuga ariko ibindi pote nta kibazo gihari mufite iminsi ibiri mugahura na Marine ku wa gatatu ni iki wakwizeza abafana ba Rayon Sports Marine bazaze mu musango badushyigikire buriya iyo ekipe itameze neza iyo ekipe itari gutsinda akenshi uruhare rw'abafana ruba rukenewe cyane buriya mugabo umurebera mu bibazo iyo abantu